batari bambariye umusore batangiye gukuramo imyenda y'imyitero bari bakenyeye mu gihe hari harindirwe ko umugeni asohoka kugira ngo azahuzwe n'umukunzi we nk'uko bisanzwe bigenda mu mihango y'ubukwe. Ku ruhande rwa bamwe mu batawe muri yombi harimo n'uyu musore wari ufite ubukwe kuri uyu munsi uzwi ku izina rya Olivier, mu ijwi rye yavuze yuko aya mabwiriza yari abizi neza ko ubukwe bubujijwe ngo ariko nanone igihe cyose bashobora kuzabarekurira ngo nta kizatuma ubukwe butaba, nubwo nawe yemera ko hari igihombo yahuye nacyo. Uko napfuye se nzabukora uyu munsi bishobora kuba biburijwemo nkazabikoresha cyangwa igihe wenda ibihano byarangirira dote mbese ariko n'ubukwe ntiburahari bwari buhari ariko wenda ubwo bwaburijwemo kuko twari bisezeranye saa kumi yaho, ariko nta kibazo mfite. Akenshi iyo umuntu akoze ikosa agahura n'ibihano ntabwo ndi wa muntu ikosa ari nkora ikosa igihano kikaza noneho nkavuga ngo byacitse. Nta byacitse, ikosa nakoze rikwiye igihano, byombo ntabwo gishobora kubura, nicyo gusa ahubwo. Ariko njye ntabwo njya nita ku gihombo mu buzima bwanjye kuko ubundi baca umugani mu Kinyarwanda ngo umuntu ahomba mu nda. Ibi byo nta mafaranga nahombye ariko nta bindi nahombye. Njyewe narunturutse mu karere ka Rwamagana. Mu karere ka Rwamagana rero ndahifite invitation y'umwuzukuru wanjye ko uyu munsi hari gahunda yo gusaba no gukwa no kujya gusezerana mu kiliziya. Ubwo rero urabona byose birapfuye ubwo ngubwo. Murasaba iki kuri ubu? Ku ruhande rwanyu murayishinja iki bwo murasaba iki? Turishinja yuko twaje ku mabwiriza kandi amategeko agomba kubahirizwa. Twasabaga ko batugirira imbabazi. Nuko ntabwo bwemewe. Njye nari nzi ko hari ibyemewe kuko hari abantu ngo runaka umubare runaka ugenwe. Icyo ntari nzi ni uko dotse wenda yemewe cyangwa itemewe, nari nzi imibare gusa ishobora kuba yemewe. Kandi nkurikije sale twari turimo, usibye wenda abantu bagiye baturuka ku mpande, ntabwo twari turenze abantu 30 njye nkurikije uko nabyumvaga. Icyo ntari nsobanukiwe neza ni uko dote itemewe, ariko maze kumenya ko dote itemewe hambisabira imbabazi ubuyobozi. Ubukwe bw'umuvandimwe wanjye Tuyisenge Olivier na Jeannette. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Munanira ya kabiri yavuga ko ino nzu yari yarafunzwe ngo ariko bakaba batari bazi neza ko habereyemo buno bukwe. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Jean Damascene ufite Yezu, ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyakabanda ya kabiri, ari naho hari umudugudu wakirwa hafatiwe bano bantu bari baje kuhakorera ubukwe. Ku kibazo warumbajije mu by'ukuri urebye n'amasura yabo bano ntago ari abahano, gusa inzu yahoze ikoreshwa nk'ikodeshwa ikorerwamo ubukwe. Nyuma aho haziye COVID-19 abakoreragamo baza guhagarara. Baje guhagarara, amakuru twari dufite hari hasigaye hazamo abantu baje kuhakodesha mu buryo bw'amaparitema baje kubamo, uko abantu baza baturutse nko hanze bakabamo by'igihe gitoya. Bivuze ngo ntago twari tuzi ko hakibera ubukwe, natwe biradutunguye mu by'ukuri kuko unarebye n'amatente yabagamo hariya bayakuyemo. Ubundi ra jaride yabagamo amatente ari nayo bifashishaga bakira ubukwe. Kuri ubu ngubu hafatiwemo abantu bangahe b'umudugudu cyangwa abandi bayobozi mu z'ibanze? N'isibo ntabwo bigeze babona haca amarenga imodoka zinjiramo, uburyo byagaragaraga nk'ikimenyetso cy'uko hagiye kubera ikintu kidasanzwe. Urakoze cyane. Ngira mu by'ukuri hafatiyemo abantu 52 ariko baje mu buryo navuga butandukanye kuko ni ku muhanda abantu babona imodoka rimwe na rimwe ntibabyiteho. Ariko navuga yuko iminota bari bahamaze yaba abayobozi bahaturiye bari bataragira ayo makuru ku buryo bakabaye bahageze ngo bakumire hakiri kare. Bibahaye iriya somo murasaba icy'abaturage? Urakoze cyane. Isomo dukuyemo by'umwihariko ni kujya tugenzura izi nyubako zakoreshwaga nk'izakira ubukwe, ntitwishyiremo yuko ubu zahagaze byonyine gusa, ahubwo hakabaho no kubigenzura kugira ngo hatazagira uwongera kuduca muri humi. Ni bande bakodesha hano nyiri izi nzu ubwo ari he? Nyiri inzu ubwe aba hanze ntago aba mu Rwanda, ahubwo ukodesha n'abaza gukoreramo
we ni umuntu w'umushoramari wari warafashe mbere ahakoresha mu buryo bwo kwakira ubukwe. Ibi kandi byongeye gushimangirwa n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge Ngabo Nziza yemi ku murongo wa telefone, aho yatangaje ko abantu bafatiwe muri buno bukwe bari baturutse mu karere ka Gasabo mu murenge wa Remera ndetse na Kacyiru, bakaza gukorera ubukwe muri aka karere ka Nyarugenge aho bari bishyuye amafaranga. Amakuru naguha ni uko abantu bose twafashe nta n'umwe uri muri Nyarugenge, bose baje baturutse Remera na Kacyiru mu karere ka Gasabo. Bigaragara yuko bagiye muri negotiation bitewe n'uko iyo nzu wabimenye ariko yuko nta ari inzu n'ubundi kera yari isanzwe ikorerwamo yari ituwemo, noneho nyuma yaho nyirayo ngira ngo ntabwo ahari ajya yaragiye Burayi isigira umuntu uyitunga bayihindura maison de passage, noneho basigara bayihindura nka maison de passage. Ubwo rero muri iyi minsi ubwo yari arimo yashakisha uburyo yabyaza umusaruro niko gukora negotiation n'abo bantu bo muri Biremera, babemerera yuko bajya baza bamini baza bakakodesha kodesha ibihumbi 50 ibihumbi 350 nibyo yari yabakodesheje kugira ngo baze bakorere umuhango wo gusaba nk'aho ari mu rugo. So muri ibi ubwo rero urumva ko nuko bimeze, ubwo nawe urafata ubishyire muri ya nkuru yawe muri rya rwi ryawe ryiza. Urakoze cyane. Yes, ariko ubwo mu yandi magambo ni uko inzego z'ubuyobozi ziri anati cyangwa se ngo ziri maso cyane cyane kuri abantu batandukanye nk'aho bashobora kuba hakorerwa ibikorwa nk'ibyo ku buryo n'ubwenda nk'aba ngaba biga amayeri yo kureba uburyo abantu bashobora kuva ahantu kure bakabikorera mu gice runaka, haba mu mujyi cyangwa se mu bice byo hirya no hino mu gihugu, baba babikoze basa nk'aho bagambiriye kuba baca mu bihumye nk'inzego z'ubuyobozi, kuko bene ayo makuru kugira ngo amenyekane biba bisa nk'aho bigoye cyane ku nzu nk'iyo ngiyo isanzwe idakorerwamo ibindi bikorwa bisanzwe. Cecile Kayirebwa nk'umwe mu cyamamare n'umwe mu bari batashye ubu bukwe, ariko mu ijwi rye ryari avuga ko ntacyo ashaka gutangariza itangazamakuru. Turifuza kuganiriza. Oya rwose. Ntabwo byemewe. Ntabwo ari umwanya wacu. Ntabwo byemewe, nase uraforusa gusaba interview. Ntabwo byemewe. Aba yashaka kwidora. Ntabwo abishaka. Yaje kwirinda kujya mu modoka za polisi ngo bitewe n'ikibazo cy'uburwayi bw'umugongo afite, arinzwe bikomewe na bamwe mu bo mu muryango we, yagiye ashyirwa mu modoka yihariye abari yajyanwamo, ariko n'ubusanzwe igenda hagati y'imodoka za polisi kugira ngo adacishwa ku ruhande. Ikibazo cy'abarenga ku mabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 bagakora imihango y'ubukwe n'ibindi birori bitandukanye ntabwo aribwo bwa mbere bivuzwe, dore ko byanagarutsweho na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika abikomoye ku mugeni wari warajwe muri stade n'agatimba mu mutwe. Hakwibazwa igihe abaturage bazumva ko kurenga ku mabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 bibareba bakirinda kuyarengaho nkana nka kimwe mu kibazo cyugarije igihugu n'isi muri rusange bikakuyobera, mu gihe abantu bo bagishaka kwishimisha barenze ku mabwiriza nkana. BTN TV mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, ndi Ndahiro Valensi Papi. Thank you.